ndagusuje nkwifuriza ibihe byiza ndetse mboneyeho umwanya wo kwifuriza ikaze wewesemo kubana natwe nkwibutse ko iyi ari kigali ni n'ize ukomeje gukurikira akaba ari ryo shakiro ryonyine ry'amakuru y'izewe mu rwanda mu gihe imirwano irimbanyije hagati y'inyeshyamba za m 23 ndetse n'ingabo za leta frdc aho barimo barwana basatira cyane umujyi wa goma kuri ubu u rwanda rwiyemeja kuba rwakora igikorwa gikomeye ndetse nyuma yo kwiyemeza ibi abanyekongo batabarika bafashwe n'amarangamutima bararira amarira yo kwarika biturutse ku kintu gikomeye u rwanda rwemeye kuba rwakorera repubulika ya na demokarasi ya kongo ni igiki u rwanda rugiye gukora byateye abanyekongo kurira amarira yo kwarika mbese ibi byaba bituruka kuki ese abanyekongo biraza kurangira bicujije byinshi bavugaga n'ibyo bategerezaga ku rwanda mbese ibi byabaye byaba bisobanuye iki kuri diplomasi na politike y'ibihugu byombi ibi ni ibikubiye muri aya makuru twaguteguriye reba munsi ya kiganiro ahanditse ijambo sabone cyangwa sabusikirabe ukandeho ndetse n'akazu kahaza ugakandeho kugira ngo ushimangire ko iteka ryose uzahorana natwe kode tuzahore nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi reka dufate akaruhuko gato ubundi tuze tukurambura iby'aya makuru ntonge kugwa ikaze nk'ibisanzwe iyi ni ikiganiro zikomeje gukurikira iri ni iryoshakiro ryonyine ry'amakuru ryizewe mu rwanda ababimenye mbere kuri ubu ngubu bafashe iya mbere badutera inkunga ariko kandi dufashe ubumwanya ngo tubibashimire cyane gusa nawe udusuye ari ubwa mbere reba hano munsi ya kino kiganiro ahanditse ijambo sabone cyangwa sabusikurabe ukandeho n'akazu ugira akahazuga kugira ngo ushimangire ko iteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse tuzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kukutegura no kukugezaho umunsi ku munsi nyuma yu kongo, na tatu, y'uko hashize igihe kitari gitoya muri repubulika ya demokarasi ya kongo humvikana ibibazo by'intambara zidashira biturutse ku kuba abarwanyi ba M23 bavuga yuko ngo barwanire uburenganzira bwabo nk'abanyekongo kongo ariko ingabo za leta ya kongo ndetse n'abandi barwanyi izindi nyeshambe zikoresha intwaro bakaba barahakanye bakagarama bivuye inyuma ko iyi m 23 ibyisaba cyangwa ishaka itazigera ibihabwa ibi biturutse ku kuba aba barwanyi ba em makumyabiri na gatatu barakoze ibyo bagombaga gukora ndetse bagakomeza kwitwara neza bitandukanye byatumye abanyekongo batandukanye bagenda bashinja ibihugu binyuranye ku kuba inyuma y'aba barwanyi ba em makumyabiri na gatatu ariko aba barwanyi ba em makumyabiri na gatatu bakaba barabihakanye bivuye inyuma gusa byageze ubwo abanyekongo bijundika u rwanda batangira gutera amabuye ku mipaka ndetse batangira gutwika amadarapo y'u rwanda no gutera amabuye mu gihugu ariko ibi byose u rwanda rurabihorera rubereka ko ibyo barimo batabizi ndetse ibyo bari kwigira ari ibintu bidakwiriye gusa kuri ubu ubwo intambara yakomeje gushyidika hagati ya em makumyabiri na gatatu ndetse na fridec ubu bakaba bari kurwanira mu bice bya kibumba muri teritwari ya nyiragongo hafi n'umujyi wa goma ni mu birometero makumyabiri byonyine uturutse mu mujyi wa goma ibi byaje gushyira abatuye mukaga abatuye muri uyu muji wa goma maze ku munsi wo ku wa mbere haza kubaho ikintu kibabaje cyane umujyi wa goma uza kubura amashanyarazi n'amazi icyarimwe biturutse ku ngaruka z'amasasu yari ari kumvikana muri kano gace gusa kuri ubu nyuma y'uko ibi bibaye biturutse ku kuba hari abarwayi barwariye kwa muganga inganda zabashaga gukora ndetse n'ibindi bintu bitandukanye bikenera amazi n'umuriro u rwanda rwiteguye gufasha abatuye umujyi wa goma babuze amazi n'amashanyarazi iki gikorwa cyababaje benshi cyangwa se cyabashimishije abenshi barira amadara y'ibyishimo batangira kugereranya ibibaye no kuba wakwima uwaguhaye, cyangwa se no kuba wajya kujya gusaba uwo wimye cyane yuko aba banyekongo bateraga amabuye bavuza induru bavuga ko badashaka u rwanda kuri ubu aribo bagiye kurahurirwa ndetse bakanahabwa amazi meza yo kwifashisha mu gihe amazi yabo n'umudaro wabo wari wahuye n'ingaruka z'iyi ntambara ikomeje kubera ahangaha ni ipoto igemura umuriro mu mujyi wa Goma utuwe n'abantu bagera muri miliyoni ebyiri ugakoreshwa mu bikorwa bitandukanye birimo kuzamura amazi asanzwe akoreshwa n'imiryango isaga ibihumbi magana atatu ahitwa keshero no mu nkambi y'impunzi ya bushagara umuyobozi w'ikigo cy'u rwanda gikwirakwiza amashanyarazi reg mu karere ka rubavu Victor mutangazwa atanga aganira n'itangazamakuru yatangaje yuko u rwanda rufite umuriro uhagije kandi ko kongo ni usaba izahita iwuhabwa mu buryo bwihuse hanyuma ubuzima bugakomeza ndetse ibintu bigasubira ku murongo uyu muyobozi atangaza ibi yabitangaje nyuma y'uko yarabibajijwe n'itangazamakuru rimubaza ku kibazo cyerekeye ku kuba muri repubulika ya demokarasi ya kongo mu gace ko mu mujyi wa goma nta muriro uhari kandi mu by'ukuri hari umuriro wari usanzwe ujya muri repubulika iharanira demokarasi ya kongo ubuyobozi bwa virunga inaji ikigo gifite uruganda rutanga amashanyarazi gikorera muri pariki y'ibirunga rwatangaje yuko iki kibazo kidashakiwe igisubizo ngo amashanyarazi asubizweho mu mujyi wa Goma, byashyira mu kaga abatuye muri uyu mujyi kuko kubura amashanyarazi umujyi amatara ku mihanda yose akazima ntiyongere kwaka kandi ngo birangira bigize ingaruka ikomeye cyane ku mutekano w'abaturage kubera ubugizi bwa nabi n'urugomo rukomeye cyane ruba iyo ahantu hari umwijima ahandi hashobora kuba hahura nakaga ni inganda n'amavuriro bishobora kudakora uko bikwiriye bitewe n'ibikoresho basanzwe bakoresha gusa u rwanda rushobora gutanga ubutabazi ku bibazo birimo kuboneka mu mujyi wa goma kuko rusanzwe rwoherezayo amazi, amazi binyuze ku modoka ziza kuyatwara ndetse umunsi ku wundi umujyi wa goma ukaba usanzwe ukura amazi mu rwanda amazi angana litiro ibihumbi makumyabiri ku munsi amazi y'u rwanda mu mujyi wa goma asanzwe akundwa na benshi kubera kwizerwa bitangaje kubera ubuziranenge yagaragaje cyane y'uko akoreshwa muri iki gihugu ari amazi bakura mu kiyaga cya kivu atunganywa mu nganda ubu ngubu zikaba zitagishoboye gukora cyangwa se zikaba zarahagaze kubera kubura amashanyarazi edisoni nsabaimana umukozi wa wasake mu karere ka rubavu yabwiye itangazamakuru ko abatuye mu mujyi wa goma basanzwe baza gutwara amazi mu rwanda kandi ko nta mpungenge n'imwe bigeze batwara ndetse akaba nta mpungenge n'imwe biteye kuba baza bagatwara amazi arenze ayo basanzwe batwara mu ijambo yagize ati ubusanzwe baza gutwara metero kibe makumyabiri ku munsi bitewe n'ayo bakeneye gusa n'iyo bakenera arenze ayo baza tukayabaha n'iyo bashaka yewe metero kibe ijana cyangwa se igihumbi baza tukazibaha uyu muyobozi avuga yuko abanyekongo baza gutwara amazi mu rwanda badashyirirwaho ayo batwara ahubwo bayatwara bitewe n'ubushobozi bafite cyangwa se bitewe n'ayo baba bashaka gutwara amazi ni ingenzi ku buzima bw'umuntu cyane cyane mu bikorwa byo gutegura amafunguro akuba gutegura amazi yo kunywa ndetse no gukora isuku ibi bikaba byaratumye u rwanda rwubaka uruganda rwa gihira rutunganya amazi rukava kuri kibe ibihumbi munani rukagira ubushobozi bwo gutunganya metero kibe ibihumbi makumyabii na bitatu bishobora gukoreshwa n'abatuye akarere ka rubavu ndetse bakaba basagurira n mui wa goma kuva mu mwaka w'ibihubi biri na makumyabiri na rimwe u rwanda rwari rusanzwe rwohereza amashanyarazi mu mujyi wa goma ndetse abanyekongo bavuga yuko ari igikorwa cyiza cyane cyo gusaranganya umusaruro w'ibikorwa remezo ndetse bakaba byasaranganywa hagati y'ibihugu byombi megawati eshatu zari zisanzwe zoherezwa mu muji wa goma Icyakora iki gikorwa ntabwo cyaje gukomeza kuko abanyekongo bagaragaje yuko uyu muriro batatukiwukeneye mu gihe repubulika iharanira demokarasi ya kongo yatangiraga gushyamirana ndetse igatangira imirwano n'inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu muri bibiri na makumyabiri na rimwe u rwanda rwubatse umuyoboro w'amashanyarazi ureshya n'ibirometero cumi na kimwe wagombaga gukoreshwa mu kohereza amashanyarazi mu mujyi wa goma igihe cyose byaba ari ngombwa umuyoboro ushobora kuba wakoreshwa mu gihe ubuyobozi bwa kongo bwabisaba u rwanda serivisi zikenera amashanyarazi kugira ngo zibe zakomeza gukora mu mujyi wa goma umuyobozi bw’umutwe wa M makumyabiri na gatatu bwatangaje yuko atari bwo bwateje kubura kw'amashanyarazi muri goma kuko iyo bubishaka byari kuba byarakozwe ngo kera cyane ibi bubishishikariza cyangwa se ibingibi ngo bukabishingira kuba uruganda rusanzwe rubarizwa mu gace iyobora ahubwo ubuyobozi bwa e, M23 na gatatu bushinja leta ya kongo kuba ngo ariyo yarashe umuyoboro w'amashanyarazi kugira ngo e, M23 na gatatu itazafata umuji wa goma mu gihe abo ba M23 bahakana bivuye inyuma ko gahunda yabo atariyo gufata imiji Icyakora akora bamwe bavuga yuko kwangiza umuyobozi w'amashanyarazi biri mu buryo ngo leta ya kongo ishaka kugaragaza ko ibangamiwe n’inyeshyamba za emu makumyabiri na gatatu zisatira umujyi wa goma bikaba byatuma ibona ubundi butabazi bw'ingabo zaza kwivuna abarwanyi ba emu makumyabiri na gatatu ubu babarizwa mu birometero icumi byonyine uturutse mu mujyi wa goma iyi ni kigali niuze ukomeje gukurikira ni ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizebo mu rwanda iyi nkuru yanejeje benshi mu banyekongo ndetse bituma barira amarira y'ibyishimo biturutse ku kumva iyi nkuru nziza ndetse bikaba ari ibintu byanejeje amahanga turagusaba ko dutera inkungu uyu munsi ukareba munsiye kino kiganiro handitse sabone cyangwa sabusikuripu ukandeho nakazugira akahazuga akandeho uraba wemeje ko iteka ryose uzahorana natwe kode tuzahora uri nimero ya mbere mukuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema gutegura no kukugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mugire ibihe byiza kandi muhaye muronki